nongeye kubasuhuza mwese nshuti bavandimwe mukurikirana Joel Gospel Praise TV. Mboneyeho kandi umwanya wo kubaha ikaze mu kiganiro cyacu tugiye kuganira, aho tugarutse mu mwanya mwiza wo kwiga ku magambo y'ubwenge. Iki ni igice cya 4. Uyu munsi mbazaniye igice gifite intego cyangwa se umutwe ugira uti rinda umutima wawe kuko ariho hari isoko y'ubuzima. Umwihariko w'uno munsi ni uko iki kiganiro turi bukiganire mu ndimi ebyiri. Turakoresha ururimi rw'icyongereza ndetse n'ikinyarwanda. Hanyuma y'isomo ryo gusobanura neza icyo kurinda umutima w'umuntu ari cyo, turahita dukomereza ku masomo y'ingenzi dukuye muri rino jambo ry'ubwenge. Ubutumwa nyamukuru bukubiye muri iki kiganiro cyacu ni uburyo bwo kurinda umutima wawe. Umutima wawe ni isoko y'ubuzima bwawe. Ibyinjira mu mutima wawe nibyo bizagena imico yawe, imyanzuro yawe n'ahazaza hawe. Iyo usomye mu Migani igice cya 4 umurongo wa 23, niho havuga ngo kurinda umutima wawe biruta ibintu byose, kuko ariho iby'ubuzima cyangwa iby'ubugingo bikomoka. Dore inama z'ubwenge wakura kuri iri jambo: rinda umutima wawe kugira ngo utuzuramo inzika ndetse n'uburiganya. Uzuza umutima wawe ukuri, urukundo ndetse n'icyizere. Ibyuha umutima wawe nk'indirimbo, ibiganiro ndetse n'ibitekerezo nibyo bigena uwo ugomba kuba we. Ibi ni ibibazo ugomba kwibaza: ni ibiki mperuka kwemerera kwinjira mu mutima wanjye? Ese imyitwarire yanjye igaragaza umutima muzima? Nakora iki uyu munsi ngo nsukure kandi ndinde umutima wanjye? Nshuti muvandimwe, reka ubwenge bw'Imana bube umusemburo w'urukundo rw'Imana muri wowe, kandi urukundo rw'Imana rube ingabo ikurinda ku manywa na nijoro. Dear friends, let me welcome you back to this episode of Words of Wisdom. Today's message is titled Guard Your Heart, the Source of Life. The main message in this topic is this: your heart is the wellspring of your life. What you allow into your heart will eventually define your character, your decisions, and your destiny. The Bible reminds us in Proverbs chapter 4 verse 23, above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. Here we have wisdom poets. Protect your heart from bitterness and unforgiveness. Fill your heart with truth, love, and hope. What you feed your heart with, like music, conversation, thoughts, shapes who you become. Let's look on 3 reflection questions.
What have I allowed into my heart lately? Are my actions a reflection of a healthy heart? How can I cleanse and protect my heart today? Dear friends, let God's wisdom be your filter and His love be your guide. Ubwenge bugaragarira mu gushishoza no kwirinda ikibi. Wisdom is seen in discernment and avoiding evil. Gusobanura neza ubushishozi icyo ari cyo. Kurikirana. Let's understand the discernment clearly. Ubushishozi ni ubushobozi bwo gutandukanya icyiza n'ikibi, ukamenya ibigukwiriye ndetse n'ibidagukwiriye. Discernment is the ability to distinguish between good and evil, to know what is appropriate and what is not. Imigani igice cya 14 umurongo wa 15 haravuga hati, umutima w'umunyabwenge utekereza mbere yo gukora. Proverbs chapter 14 verse 15 says, the prudent give a thought to their steps. Kwirinda ikibi si intege nke, ahubwo ni ubwenge. Avoiding evil is not weakness, it is a wisdom. Kwihisha cyangwa kwirinda icyaha si ubunebwe, ahubwo ni ikimenyetso cy'ubwenge ndetse n'ubwigenge. Hiding from or avoiding sin is not cowardice, it is a mark of wisdom and maturity. Imigani 22 umurongo wa 3 haravuga ngo, iyo umunyabwenge abonye ikibi abasha kugihunga. The Proverbs chapter 22 verse 3 says, the prudent see danger and take a refuge. Ubwenge nyabwo nibwipfumbatiza ku kibi. True wisdom does not excuse evil. Umunyabwenge ntajya mu bibi ngo abikore nkaho ari ibisanzwe. A wise person does not involve themselves in evil under the disguise of normalcy. Akenshi ububi buza buhishwe nk'icyiza, ariko ubushishozi bukabimenya kare. This is often evil appears as good, but discernment reveals the truth. Ibimenyetso by'umuntu ufite ubushishozi ni ibi bikurikira. Let's look on signs of discernment person. Umuntu ufite ubushishozi atekereza mbere yo gufata icyemezo. He or she think before making decisions. Uyu muntu arabanza akabaza Imana cyangwa akagisha inama abanyabwenge cyangwa se abajyanama. This person seek God and wise counsel. Ntiyihutira kwemera ibintu byose. He don't rush to agree with everything. Amenya igihe cyo kuvuga n'igihe cyo guceceka. They know when to speak and when to stay silent. Here now we are going to look about
The consequences of life without discernment. Reka noneho turebe ingaruka z'ubuzima butagira ubushishozi. The life without discernment. The person with this attitude faced with betrayal, loss and shame. Umuntu ugendera mu buzima butagira ubushishozi ahura n'ubugambanyi, ibihombo ndetse akagira n'icyasha kuri we. This person again, bano bantu bafatwa n'ingaruka z'ibyemezo bibi bafashe. They suffer the results of poor decisions. Gusaba Imana ubushishozi n'ubwenge bikwiriye kuba ishingiro, bikwiriye kugufasha gusaba Imana kugira umutima w'ubwenge. Ukwiriye kugira umutima urinzwe, ukwiriye kuwurinda. Asking God for discernment and wisdom. Salomo yasabye Imana ubwenge aho gusaba ubutunzi. Imana irabimuha. Solomon asked God for wisdom rather than riches and gave it to him. Igitabo cya mbere cy'Abami igice cya 3 umurongo wa 9 kugeza ku wa 12 niho habitubwira. Salomo asaba umutima ushishoza ndetse no kubasha kuwurinda. The first book of Kings chapter 3 verse 9 to 12 says Solomon asks for a discerning heart. Here we have simple advice for living in wisdom. Reka turebe inama ngufi twagira umuntu kugira ngo abashe kugira umutima w'ubushishozi. Ntugafate icyemezo ushingiye ku marangamutima gusa. Don't make decisions based on solely on emotions. Shyira imbere ukuri, wirinde icyaha. Prioritize truth and avoid sin. Tekereza ku ngaruka z'ibyo ugiye gukora hakiri kare. Consider the consequences of your actions. Sigasira ijambo ry'Imana kuko ririmo ubushishozi. Treasure God's word. It holds discernment. Nshuti muvandimwe, uyu munsi iki kiganiro cyacu cyari kikwereka uburyo ukwiriye kugira rino jambo ry'ubwenge, uburyo bwo kurinda umutima wawe ukabasha kugira ubushishozi. Tuzasubira ubutaha, umwami abane nawe.